Twakoranye ikiganiro n'uwitwa Apotre Mutabazi, ni umusesenguzi, ni umwanditsi w'ibitabo, avuga yuko aje amaze kubona ibyabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 94, ko byabaye afite imyaka 8, ko bari batuye ku Kacyiru, yabonaga abo mu bwoko bw'Abahutu bafata impinja z'Abatutsi hariya ku Kinamba, ku kiraro cy'Ikinamba, ngo bakabajugunya hasi. Urabona ukuntu ari harehare cyane, bagafata abantu bakabajugunya hasi, n'ibisongo n'ibiki byose. Aragira ati, yewe ku rwanjye ruhande nka Mutabazi, ndasaba ko uri Muhutu wese yarakwiye gusanga Umututsi akamubwira iryo jambo, akavuga ngo mbabarira. Ijambo kwishongora rize, reka nishongore rwose. Uwo musore ndamubona buri gihe ku ma televiziyo. Yego. Reka nishongore, nawe mwishongoreho. N'umwana kuri jye rwose. Yego. Ubera numvikana aba muri mu myaka urumva niba yari afite Jenoside yabaye afite imyaka 8. Urumva yari mutoya. N'Abatutsi bose yewe bose barambabaza. N'Umuhutu waba yaraguyemo aje gutabara nawe arambabaza. Nibyo ngibyo gusa. Reka nigarukire kuri uwo Mutabazi. Reka tubashimire mwebwe mwese mudahema kudukurikirana umunsi ku wundi. Iyi ni Kaze TV Rwanda. Kuri kamera turi kumwe na Prince, hanyuma umutumirwa turi kumwe ni Professor Maronga Pacifique. Turakwakiriye mubyeyi. Uri wanjye. Uri wanjye Kaze TV yanyakiriye. Ni ku ikaze. Ariko ni imvugo y'abanyamakuru. Ni byiza ubwo unyakiriye kuri Ikaze TV Rwanda. Ni Ikaze TV Rwanda. Twararebye dusanga bamwe baravuze bamwe bita amazina atandukanye, turabwira ariko ngo mu Rwanda turabona tuti ni byiza ko u Rwanda rugomba guha ikaze abanyarwanda bose n'abanyamahanga. Nyakubahwa Professor Maronga, tunejejwe no kugera mu rugo rwawe, ariko kandi hari abantu benshi bifuje bati Pasta wazasuye mubyeyi profeseri akatubwira kari murore. Nuko ubwo rero turavuga tuti reka tugenderere umusaza tuzasaba audience, niko kuduha audience uyu munsi turahageze. Tubanze tubwire abanyarwanda bose ko turimo turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 mu kwezi kwa kane k'uwo mwaka. Hanyuma buri munyarwanda wese ni inshingano ze kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, twifatanya na bavandimwe babuze ababo, ababyeyi, abana babuze ababyeyi babo, ababyeyi babuze abana, n'ababuze abagabo, ababuze abadamu, abo bose twifatanyije nabo mu gihe gisa nk'iki. Nyakubahwa Honorable, turakwakiriye. Murakoze cyane. Nanjye ndakwakiriye. Murakoze cyane. Turanezerewe cyane. Professor, hari abantu bumva Maronga Pacifique bakibaza Maronga ni muntu ki? Reka wikwiri kuvunika. Kuri jye ni umwanya mwiza kuko n'ubwa mbere duhuye no kuba uje hano. Yego. Kuri jye nuko hari impamvu ikuzanye. Yego. Ntabwo wapfa kugenda gusa nk'umuntu utagira ubwenge. Hari impamvu ikuzanye. Kandi iyo mpamvu nayo niyo yabihariye. Yego. Ubwo ni uko ku mugani wawe abantu mubana, abantu bagukurikira bagomba kuba barakubwira ati uriya muntu jyayo umubaze. Yego. Ibintu bibiri bishoboka rero ni uko naba ndi umupfumu uje kuraguza cyangwa se ndi umunyabwenge uze kubuhaha. Yego. Ari byo byombi nta na kimwe nicyo. Ntabwo ndi umupfumu kuko ntabwo nzi kuragura. Nta nubwo ndi umunyabwenge udasanzwe, ariko abaswahili bavuga ngo akili ni kamanywele. Ubwenge ni nk'umusatsi. Yego, kila muntu ana zake. Buri muntu wese afite umusatsi we. Nuko rero
cyakora muri ngo ndebye muri urwo rwego icyo nzi cyo nuko nuko wari ubajije uti ni muntu ki yego muri urwo rwego nirwo ndibosoye yandi magambo wavutse ryari ye nabyumvise wikwiri kuvunika kukubwira uwumva ndavunika yego ni ukuvuga ngo wowe n'abandi b'inshuti zawe n'abagukurikiye baba bashaka kumenya ngo uriya muntu uri muntu ki hari n'impamvu nyinshi muba mutavuze ndazizi wavugaga iby'abatutsi mu kanya wenda uri mu bigarukeho mbaza simbizi uvuga ibya jenoside uvuga iby'abahutu ariko burya bigira n'amazina aba amazina no kunyita amaronga abantu niba byumva yego kubaza rero ngo uri ari muntu ki ni ibintu byoroshye kandi ndahita ngusubiza ubundi ndi umugabo w'igikwerere ntegereje imyaka 65 kabisa congratulations hanyuma nkaba narayagenze ndabona nkomoka ahantu bita mu nyantango naho hajya hahindura amazina ni mu rwanda ni mu rwanda kera kera mvuka hitwaga mu nyantango yego nyuma haza guhindura izina bahita komune kagangare mu gihe cy'ubwigenge aza guhinduka yitwa komune bwakira yego ubwo ni kukiwe nahumvise iza guhinduka nayo iba mu gihe cy'inkotanyi nyuma y'inkotanyi yitwa komune budaha budaha nabyo irahinduka ubu yitwa karongi sinzi ngo mu myaka iri imbere iraba yitwa guki ibyo nabyo nzi ariko urumva ko byagiye bihinduka ubwo magambo bacye nshaka kukubwira nakubwira ngo ndi ubu karongi yego duwe bwakira yego tuwo mu budaha yego tuwo muri kagangare yego tuwo mu nyantango yego ku kibuye ibyo byose iburengerazuba gusa baziho abantu benshi bazi mu rwanda bakuze bazi umugabo witwaga pasitoro Samson Karera yari umudivandisi tibuzi wa karindwi yavugaga ati ninde ukinishije pasitoro w'ikirindwi usibye ko iwacu ari ikirindwi ubundi abantu bita mu murenge wa Murambi abandi ubwo yari umutambyi rero niko abantu benshi bazi yego usibye ko ntari umudive ndahinduye amadini ishuri enye yego ubu rero sinzi ngo ni idini ryanjye nta dini ngira njye mu idini gusa ryitwa idini ry'Uwiteka ubwo ni mu rwego rw'imibereho n'aho navukiye yego kubaho rero nakuriye mu bihugu byinshi nabanize muri Congo n'Umwana sinatinze nize Burundi muri secondary yego neza amashuri ya University of Dar es Salaam muri Tanzania nize nize muri Amerika nize muri Norway yego nakoze muri Kenya nakoze imirimo myinshi cyane yego ko ndi nkotanye n'umwe mu bantu ba mbere b'inkotanyi ba mbere batangije ubukotanyi muri za 88 bamaze mu myaka 35 yatangiranye nazo ndiyo yego nzahora ndiyo nk'abavuga niwe wabaririmbye ngo genda umukristo ushaka kuzaga genda umukristo nzahora ndiyo mu gihe cyose kugeza gupfa nuko rero mfite umugore n'abana n'abuzukuru ndakuze muri make nigisha muri za kaminuza ejo bundi nigeze nzibara zimaze kugera muri 11 zitandukanye yego mvuga indimi nyinshi ariko navuga izo mvuga neza neza cyane n'icyongereza n'ikinyarwanda n'igiswahili n'igifaransa nabyo nigisha yego aba ari umunyamakuru nibyo nigisha cyane abantu benshi bazi igiswahili bakagira ngo ni umuswahili ariko ntabwo ari byo ubundi ndi porofesa wa communication niko communication ariko kubera ko n'igiswahili n'igiswahili ariko nacyo narakize ndanagikoresha ni nacyo nteza imbere abantu rero bakajya ngo ni porofesa wa kiswahili ariko ni porofesa wa communication yego urakoze cyane kugira ngo muri make ni ibyo gira amahane rimwe na rimwe nabyumvise ntabwo nzi kubeshya iyo nshaka kunywa inzoga niyo ari mu rusengero njya mu rusengero rimwe na rimwe niherekereje umugore cyangwa inshuti yego
cyangwa ngiye kumva uko baririmba kuko ntabwo nemera Imana yo mu rusengero nemera Imana ishobora byose Imana izi byose yego Imana ihoraho kandi ibera hose cyarimo ariyo twita omnipresent omnipotent ni ukuvuga ngo ndahano njyemba nasenze ndasenga ngasengera n'abandi ariko kwibaza ngo hariya ni mu baporoso ngo ngiye niho ndi busange Imana cyangwa mu badeveye cyangwa mu baisilamu cyangwa bakatolika aya njyayo gusa kubera ko numva nshahura n'abandi abadeve naranabakundaga ari n'akaririmbo kabo mvuga ngo ndaguterana ku isabato kwiga ijambo ry'Imana iyo ngiye ngiye kwiga sawa ariko nagomba ngiye gusenga nawe n'ahantu hose ndasenga no muri toilette n'ahantu hose ndasenga urakoze cyane n'umwanditsi w'ibitabo byinshi yego ariko byose bijyanye ku kwiga indimi nabaneze igiswahili imbere muri aka karere mboneyeho n'umwanya wo guhamagarira abantu kwiga igiswahili cyane cyane yego n'izindi ndimi kwiga ikinyarwanda ubu nasohoye ibitabo bitanu byitwa ibisakuzo by'ibisakuzo bya bindi bavuga ngo soma sakwesako ndakibwe n'ushaka dore birahari byinshi cyane kuva ku gitabo cya mbere icya kabiri icya gatatu icya kane ndabitakije ubundi ndafunguye n'isomero ku Kacyiru turaritaha ku mugaragaro naratumiye abantu benshi cyane umushyitsi mukuru yari umusaza witwa Teto Rutaremara w'inkotanyi cyane nkunda cyane nubaha umwe mu banduta ndanakurikira ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri ndabubaha rero ariko nkabubahira ubundi nubaha abantu benshi bose ariko bararutana hari abo nubaha cyane kurusha abandi muri make ndibaza ko mbivuze nakoze akazi kenshi mu bihugu byinshi kwigisha henshi nigeze urakoze cyane nigeze nkurikirana igihe kimwe wigeze uvuga ko waba wariganye na Dr. John Pombe Magufuli nyakwigendera wabaye perezida wa Tanzania leta z'ubumwe za Tanzania ubwo icyo gihe mwigana na nyakwigendera Magufuli hari mu wihe mwaka abo niganye ngira ngo niba narabyumvise niganye n'abantu benshi yewe nigisha n'abantu benshi bakomeye rwose muri za Kenya hari aba ministers nigishije barimo nka witwa Danso Mugatana ndabibuka mu Rwanda hari abitwa ba mitari prote nigishije hari abantu benshi naho bataba muri Tanzania hari abitwa ba ministers Kamara nabo ba Magufuli nk'icyo gihe naho nigisha abantu benshi usibye ko ndabamenya bamenya nyuma iyo bamaze gukomera nacyo kibazo gikomeye mu myumvire y'abantu ubwo uvuze Magufuli kuko yabaye perezida yabaye umuhinzi cyangwa atarabonye akazi ntabwo ari kumuvuga ariko niko bisi imeze niko iteye twabanye rero mu university i Dar es Salaam yego nageze i Dar es Salaam kuva muri 1981 abaye rubate inanda karindwi menye niwe wayoboraga icyo gihe nyerere yageze inanda na gatanu nyuma haza mwarimu aza mwinyi kuva inanda gatandatu kugeza na gatanu we ntabwo yigeze atubera rwose hari n'abandi benshi ubwo abo bagufura abo bitwaga ba mwandiri dore mwandiri n'umuyobozi wa guverineri wo hakurya aha ahitwa Tabora n'abandi benshi n'abaministers abitwaga ba Kamara baherutse ino n'abandi ni benshi ntabwo rero ari ubwo kugira ngo abantu babimenye n'uko tuba twarabajya abanzi muri Tanzania bazi nyine ko ntabwo nigeze ntabwo nabajye n'abanyarwanda kugira ngo bamenye cyane kwa benshi babaga abitwa za mwese ntabwo nigeze mbaba mwese muko wa mwese nako wa rukwa abo bitaga mwese ntabwo ari muko wa witwa rukwa hirya amazi ababaye za karagwe muko wa ababa muri za kagera abitwa abandi za ngara yoge ntabwo rero jyewe ntabwo nigeze mba mu nkambi z'abanyarwanda nari wenda ngusetsa nuko nge naragenze cyane abayeho cyane ariko nabaga mu mujyi ahubwo nabaye mayibobo kera wenda ariko ntabwo nigeze mba mu nkambi z'impunzi ndiyo
nakumbuka muri za 80 niba ari n'umunani niba ari na 7 mwinyi yigeze kuza muri Karagwe za Japana kuri angaha ari muntu uzizindi modoka zimukikiye ubwo niho nari ntekereje muri za 81 kuko yari nyerere inani n'umunani inani yumukimana agarikira 80 n'umunani yari mwenyine yari akiba perezida kuko nyerere yarangije inani na 5 inani n'umunani ubwo mwenyi yari perezida kuko ndabazi cyane kuko naturanye naranatuye nari ntuye hafi yaho yari atuye Dar es Salaam Dar es Salaam Bond Road inabaga namba 33 aha kwa muramu wanjye baba mu Tanzania so abana bacu nyine na imvange z'abatanzania n'abanyarwanda abana ba mwinyi bari muri ya uriya ari mutoya uriya mwinyi perezida wa Zanzibar yego ndabazi cyane abitwa ba mudura abana b'abazi twara abana ariko icyo gihe gerewe inani n'umunani icyo gihe inani n'umunani yanabaga muri Kenya nakoraga nigishaga ahantu bita Alliance Boys High School niho nigishije abo ngabo ahubwo bamwe bitwa ba Minister Danson Mugatana ubundi Deputy n'akiri Minister yavuye Danson Nyamwumva arazwi cyane kuko yabaye Minister wa Communication yaraje n'inaha nguko yego Muzehe Maronga yaba yaragarutse mu Rwanda ryari ntabwo n'ikibazo cyoroshye cyane yagarutse hari akaririmbo k'Abarundi kavuga ngo zoza ryari sha sorry gato dusubiye inyuma ahubwo Muzehe Maronga profesa tukunda kumva abantu bavuga bati musaza Maronga profesa inkotanyi cyane kugira ngo ni ryari wabaye inkotanyi ntabwo bitandukanye n'icyo wari ubajije n'igisubizo ni nkacyo kimwe nari ngiye kukubwira nikundira kuririmba muri rusange ari akaririmba uzoza ryarisha ari n'indirimbo y'undi muri hanze nayo yavuze ngo uzaza umeze ute uzinge ko yaje kubizira naje nyine nk'inkotanyi nazanye n'inkotanyi indi nkotanyi natangiranye n'inkotanyi muri 88 muri 88 ibyo wavugaga ubwo ndi muri Kenya yego icyo ni igihe zari cyangwa twari tutaramenyekana cyane ariko dutangira yewe narakubwira ko ni naho namenyeye nyakwigendera Fred Gisa Rwigema ndetse na mushiki we nta n'izindi nkotanyi muri n'abandi ubwo zigishakisha cyangwa se zigishakisha uburyo zabaho zikagira icyo zikora inani n'icyenda 90 rero niho za noneho zambutse iya mbere ukwakira ngira ngo abanyarwanda bose barabizi urumva hashize imyaka 30 n'ingahe irenga 34 yego ubwo rero icyo gihe nari inkotanyi nyine urumva ngera mu Rwanda rero muri 94 nyine kuko niho twinjiye nyuma y'urugamba rw'inkotanyi n'ibirebire ntabwo najya muri ayo mateka urumva hari ukundi wazamenya amakuru yabyo nuko nk'uko wari uvuze ahubwo ubwo ninjiye mu gihugu neza neza ahandi ubwo nyine icyo gihe amakuru rero y'abatutsi n'abajenoside n'ibyo ni muri icyo gihe ubwo niho twatuye ari gutura mu mirambo y'abatutsi utura mu ari umwana w'umunyacyangugu ujya uririmba neza ndamukunda nagiye kumushaka uvuga ngo yitwa Munyanshoza Dieudonne Dieudonne niwe ujya uririmba ati ati mibirizi ati genda mibirizi wari mwiza ati wari utatswe n'abantu ni byiza yego none hasigaye impfubyi n'amatongo nuko nanjye nuko
naje mvura mu mfubyi nkeya n'amatongo kubera genocide yarango bari bavuga ibirenze yego tuganya na Honorable Tito Rutaremara mu kiganiro twagiranye mu minsi mike itaragira n'icyumwe mu gihe kiramashira yatubwiye ko hari bamwe biganye hano mu Rwanda harimo nyakwigendera Twagiramungu Foste waje kuba ko yaje no gufatanya akagira politike nziza ariko nyuma yaho yaje kugira politike mbi akaba yaranaguye ishyanga yaraguye imahanga azize politike mbi n'ubusaza busaza bukaziramo kubera kugira politike itajyanye n'imyumvire y'igihugu n'ubumwe bw'abanyarwanda hanyuma atubwira kuba babariganye we muri iki gihugu hari abantu babazwi mwamwarikanye reka mubwire yego karande nta kuntu waba warize muri iki gihugu cyangwa ikindi gihugu icyo ari cyo cyose ngo ubure abo mwiganye cyangwa nari nkubwiye n'abo nigishije noneho nari nabavuze na benshi yego ubaho ni na benshi kubera ko warigishe naje nigisha muri za kaminuza ni benshi ndavuga abo nigishije ndakubwira abo nize hari n'abanyamakuru ujya wumva abana b'abanyamakuru barimo bitwa Dr Kayumba Christopher n'umaze iminsi afite utubazo n'abandi bari n'abanyeshuri narabigishije muri university iriya i Butare nige natangije mu ba mbere rwose UR icyo gitwaga UNR Université Nationale du Rwanda n'abandi benshi abo twiganye rero icyo gihe babasaza burungano rwabo abari mu rwego ubu ngubu hano mu Rwanda aba bayobozi se ko ari batoya n'abasore abo batuyoboza ahubwo nabo abari mu rungano rwabo nigishije nabo batwiganye umugani wawe na Rutaremara barari benshi cyane benshi baba bagenda basaza ariko hari nk'abitwa ba Dr Kazimir nawe aherutse kwitaba Imana wahoze ayobora Kist na Inateki hari abitwa ba Garika hari abitwa ba Dr Ngamije Jean uyobora Université Irak turamuzi hari abitwa ni benshi yewe ne hari ba Professor Josias Semujanga uri muri Canada umu Professor uzwi cyane hari abantu yewe ni benshi ariko urumva ari mu rugero rwanjye abandi baranduta ari abandi nyine nuko nguko benshi abandi barabishe hari abo b'inshuti zanjye bitwa bagariko twiganaga hari abitwa bahera yego uri huyu munsi ye yitwa n'umwana muto ni mutoya yitwa Manuel ugira shebuja yego imyaka nka 45 aho ngaho se wabo witwaga Buranga yari inkotanyi cyane twaga Buranga Damiane ubu twariganye ubwo ni nk'aho ngaho yego ubwo numvaga Claude abanyamakuru ndabazi ubugira ngo abantu ni benshi abo twagiye twigana hari abapadiri benshi bitwa ba Barthe Bahati yego hari abana b'iwacu bitwa ba Gatera n'abandi abo ba Jove b'abanyamakuru Jove ni umunyamakuru uri mu kigero cyanjye yego ujya wandika ibintu byo muri foco n'ibindi abandi yego murakoze cyane Professor Maronga uyu munsi wa none turimwo turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata cyangwa se mu kwezi kwa kane mu 1994 iyo Jenoside ifite abayikoze muri abo bayikoze rero harimo icyari Leta y'u Rwanda yarangaje imbere abayikoze hakazamo inzego zitandukanye amadini kuko amatoro mvuze amatoro ntiyabagaho uyu munsi none tuvuga ngo amadini n'amatorero n'aya ngaya yaje za Restoration za Zion Temple zaki ayo ni amatorero ariko mu ngito y'icyo gihe yari amadini uyu munsi wa none iyo ugiye kubona ubona urwibutso cyangwa se inzibutso ahari Gatulika ahari urusengero rwa DPR
urusengero runaka mbese ugasanga abantu baguye mu nsengero bicirwa mu nsengero mu yandi magambo uwari kurinda abo bantu mbese mu yandi magambo nk'uwaka kurinze akaba ari bukwica yari afite ububasha bwo kukurinda akaba ari bukwica abantu nk'abo wababwira iki abiki gihe amadini n'amatoro y'uyu munsi ugira icyo wendo nuko ubisabyete nababwira iki ibyo bintu ndabizi nabibayemo yego hari icyo utambajije ngira ngo nikubwire urugero urakoze cyane iriya ku deta ya Habyarimana yo muri 73 nari ndi hano yego nigaga ku Nyundo Musenyeri Bigira Umwami ariho yize mujya mwumva niwe wadukusanyije twegeranya ati ni mutahe nambe ni muhunge badushakira imodoka turagenda bamwe bajya za Burundi abandi bajya za Kongo abandi bajya hehe ariko Bigira Umwami abigira mu ruhari umupadiri watuyoboraga yitwaga padiri Kabaka Sharire yari umuzungu yari umunyarwanda rero mututsi nawe turahungana turajyana na Bigira Umwami yego guma aho ngaho ariko baratujyana bashize imyaka 50 iriya rero kudeta ya Habyarimana ya Kamarade du 5 juillet yabaye mpari ndabazi yego ubwo urumva hashize imyaka 50 n'umwe abitwa babenda bahanze karije ba Habyarimana bagabo baharuhacya bose ndabaje bashya ubitaga mu colonel rase yego uko we twabusanze nino yarongeraje no mu kazi ka leta yego muri privature aho yabavugaga amadini rero ubwo yari mubwiye mu madini uwitwaga n'uwitwaga wari ministre w'itangazamakuru kuko rwaguye ku byinshi by'itangazamakuru birandeba cyane uwitwaga Eliezer Niyitegeka yari n'umugabo w'iwacu yajyagaza rwose yaryaga iwacu mu rugo sinkiye kuba nka wa mugabo ngo yari indagara n'imikeke yarabihuriye ntabwo ntabwo ari byo mvuga ndanavuga ko yari nk'umwana mu rugo yego yavaga igitwe avuye kwiga igitwe bakaraza mu rugo muri murama nguko n'abazi bariya bose bariya barusesa bagina ndabazi bari ariko cyo mubwira ni uko bageze aho nyine bamwe bakaba nuko wavugaga kibaza imyuka yabakoresheje kuko nk'uwo Eliezer Niyitegeka yari n'inshuti yanjye ya mukuru wanjye twariganaga twariho Tibizimana ariko nubwo bari bafite na studio yewe kugeza n'ubundi muri jenoside mukuru wanjye baramwita n'umugore we n'abana be bose Uwiteka mugirire neza uza gusoma udakwandika amaritikeri menshi cyane ari nk'iyo naraye nsohoye ejo bundi yitwa kwibuka n'urubyiruko uze kuyisoma kwibuka n'urubyiruko kwibuka n'urubyiruko yaciye ku kinyamakuru cyitwa Panorama wayibona hari n'ikindi cyitwa Rwanda Panorama iyo ngira ngo niho yaciye nandi kamara zikare menshi ariko ngo Eliezer Niyitegeka yari yarabaye minisitiri yari umuntu nabonaga baba yamufataga nk'umwana we twe tukamufata na mukuru wacu ariko ko ibintu byahindutse n'abantu bakica abavandimwe nicyo nababwira nicyo wari ubajije nababwira ngo iki nababwira nk'uko uwo mwana w'umuririmbyi nakunze yavuze ati iteka mpora nibaza icyo bariya bazize nibaza n'icyo namwe abicanyi cyangwa abicanyi bungutse bikanyobera n'icyo abigenda kuri iyo ndirimbo ngo iteka mpora nibaza icyo mwazize nibaza n'icyo bariya bungutse nkunda kuririmba ndabizi ntibigutangaze ndabizi bajya batubwira ngo ubuhanzi watu yewe n'umuhanzi cyane mu byo kwandika umwanditsi uwo mukuru wajya arazi iby'ubuhanzi byo kuririmba icyo nabwira rero abo bantu bose n'abanyarwanda muri rusange ni uko abantu bajya bakora ikintu bazi impamvu yacyo kandi bazi ko ari cyiza icyo bakacyumva kuko niba uwo mwana yavuze ati nibaza icyo bariya bazize yego kibaza nicyo nababishe bumbutse bikanyobera nicyo nababwira umuntu wese ku giti cye ajya akora ikintu cyiza azi icyo kimwungura azi aho kimuganisha kandi yibaza ngo
yakora ikibi kiramuganisha hehe kiramujyana hehe arunguka iki abantu rero batagira inyungu abantu nabo bajya kwica abantu yemvuga ko abo ngaho baramba ari ba satani abantu nibave mu busatani bakore ibyiza barebe imbere bayandirimbo nakubwiye nanone y'abaporosati ni mucyo turebe imbere dutegereze ni mucyo turebe imbere dutegereze igitondo twiringire imana yacu ntizakora imirimo nicyo navuga rero imana ijye yirukana satani dukorere turebe imbere nicyo nababwira yego uyu munsi wa none kugira ngo abantu ba hari icyo bita guhana icyaha kugira ngo n'undi wese wakinisha azarebe cyangwa se nk'umwana ukoze mu muriro iyo umwana akoze mu muriro akaba ngo ndahiye papa iwe cyangwa mama iwe ntabwo yongera gukora mu muriro uyu munsi wa none leta yacu y'u Rwanda y'ubumwe bw'abanyarwanda irangajwe imbere na nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame turayishimira ariko kandi leta yari iyobowe na Habyarimana n'abatabazi bakurikiyeho bishe abanyarwanda b'ubwoko bw'abatutsi muri icyo gihe barenganaga bazize uko bavutse mu yandi magambo ni nko kuba ufite uburenganzira ku bana bawe warangiza ukabiyicira ari wo bafiteho ububasha leta yishe abo yagombaga kurengera icyo gihe uyu munsi wa none abantu bari mu buyobozi bwite bwa leta urabasaba iki ushingiye ku byo leta ya Habyarimana yakoze ari ibintu bibiri hari ibyo leta y'ubumwe irimo yakoze ikinakora ariko noneho nk'abantu bari mu nzego nyirizina batinya iki kuko njya kwa perezida wa repubulika abigisha buri munsi ari ibintu bibiri ushobora kugomba gutandukanya yego mu myemerere yanjye kandi nubaha kandi yubahwa n'abantu benshi utandukanya abantu ku giti cyabo utandukanye n'abantu na sosiyete babamo yego utandukanye n'ubuyobozi numara kubitandukanya ugire naho ubihuriza rangiye kuri icyo urangirijeho guhuza abantu mu buyobozi n'ubu muri ubuyobozi dufite ubu ngubu nta kivuga yuko bose ari imfura ndaguha urugero buri munsi buri gihe perezida cyangwa se sisiteme ibashyiraho mu buyobozi ariko akayobora abari iminsi ukumva abaye baramwirukanye babaze se bigenze bite aturiya muntu ntabwo ari uwo kwizigirwa yari igisambo ntako ntabuguyaguye ariko aranga akaba igisambo yego ibyaha rero by'ubusambo n'ubwicanyi bwo kongera ugafata undi kuva turiya nawe baje gusanga yarakoze ibi n'ibi bakanamukurikiranya undi baturiye ni umushenzi ni umusambagi karuharwa yakoze ibi n'ibi n'ibyaha byinshi rero yanyereje umutungo wa leta nk'uko cyane n'ibyo bise igisambo ni ibintu rero bibaho mu buzima bw'abantu ariko inama ni uko abantu bajya bagendera ngendeye kuri ibyo bivuze bya perezida Paul Kagame ngo bajye bamureberaho bamureberaho kuko ni umugabo yewe mbona udasanzwe nabanye n'abaperezida benshi cyane bazi neza nabanye na nzimicombero nyiri umwana ariko ndamubuzi rwose Burundi abitwa babagaza ndabazi cyane Tanzania mwari munyerere we yari n'umushuti yanjye ari nk'umubyeyi wanjye rwose nagiye no kumwakira n'umuntu mukuru uriganye n'abana be aba hafi ndamuhamwinye n'abandi benshi ndabazi cyane aba Museveni ni umuntu wo muri mu rugero rwa mukuru wanjye barabanaga yigisha cuba cyangwa ushirika mose n'abantu benshi yego n'abantu rero abayobozi gutandukanya ubuyobozi bw'urwego no gutandukanya abantu ku giti cyabo kuko abantu bo ni abantu nyine ariko ukabagira inama yuko bajya bagerageza gukurikiza inama imibereho
ya yuba bahaya kazi n'ubayobora sibyo kuba bahaya kazi ntabwo ari perezida wenyine ku giti cye yego nibyo niho bicaho ariko burya na sisiteme iba yakurebye bakaguha akazi bakaguha inshingano wagombye kugenza make abaswahili bavuga ngo cheo ni dhamana ntabwo akazi baba baguhaye ntabwo ari uko buri gitangaza ni nk'intizanyo baba baguhaye ugomba gukoresha rero iyo dhamana kugira ngo ukorere abaturage ukorere abantu yewe abo umwami yahaye amata ntukamurima amatwi nicyo akora ejo bundi baramwishimira cyane kuko byaranezeza cyane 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 hari n'abamwe batari kuwe mwarakoranye wowe ibyo byagenze bite ntihazagire ubyibeshyaho rwose na mba yewe nibyo buriya nishongora cyane yaranyuboye hafi ndi diregiteri wa porotokole ya leta y'u rwanda yari icyo gihe yari vise perezida agiye kuba perezida nimbora mu bintu bya duruwa dorobe n'ibindi byose na diregiteri ntabwo nigeze mba umuntu uciriritse ntabwo naciririka ariko naciririka se ntabwo ni umuntu uciriritse ni umuntu rwose w'inkotanyi nyayo yizerwa n'uwo wavugaga uwo musaza witwa Tito Rutaremara nubwo andusha imyaka hafi 15 iri mirongo inani cyane rwose nawe n'uwo Twagiramungu bagirana n'ikiganiro ndabyibuka naramuhamagaye rwose adirekite ndamubaza ntibiteye cyane n'abantu rero aranyubaha nubwo ndi muto kuri we nanjye ndamubaha cyane ndende ndamushimira naje ubundi niwe waje gufungura isomero ryitwa Kizuhari korekisheni ndafunguye ku buntu rwose ririmo ibitabo birenze 500 by'igiswahili kugira ngo nimba kuri iyi si cyangwa se uko byagenda kose abantu bajye bibuka ko Porofesa Maronga yazanye isomero mu rwanda ry'igiswahili riri Kacyiru baba nandika n'ibitabo bitanu byanjye niwe wabifunguye ku mugaragaro birenze 10 harimo iby'igiswahili by'igisakuzo buku wani buku tu buku furi buku fo buku fo by'ikinyarwanda bimeze neza cyane nabiguha ukareba ubishatse n'iby'icyongereza n'iby'ikinyarwanda harimo n'ikiri hano nk'uriya mugabo bamwereke hari icyo nanditse mu kinyarwanda kivugiye amateka yanjye wowe washakaga cyitwa umugina waribara uwariraye umugina waribara uwariraye iki gitabo kivuga amateka yanjye harimo n'ibindi nanditse byitwa French English Made Simple nacyanditse muri 88 iyo wavugaga kuva hashize imyaka 36 hari icyitwa Learning Communication Skills cyanditse muri 98 hari icyitwa Twige Igiswahili mu 2009 yishe Icyongereza hari n'icyo nanditse cy'ikiganiro cyitwa Wesomese Oluswahili n'Olungereza wesomese icyo ni ikiganiro yigishe igiswahili n'icyongereza n'umwanditsi rero nibyo nkora nibyo neza imbere igiswahili n'ibindi nk'ibyo ariko ngaruka nyine ku mwanzuro wa bya bindi ni uko rwose gukurikiza uko umuyobozi w'igitangaza cyane dufite ari amahirwe imana yahaye iki gihugu irebye ibyakibayemo ikaduha umuyobozi nka afande Paul Kagame igitangaza cyane numva rwose ari ibyo gushimira imana yaba nari kugutegeka nari kukubwira ngo mukomere amashyi n'uyu musore bayumve ariko rero aho kugutegeka yewe ndabikoma rwose ndayakoma ubu rwose mukomeye amashyi n'isaruti cyane rwose kuko ni umugabo nemera cyane yego ngibyo muri make igisubizo cy'ibyo yarumbajije noneho abakuru b'amadini n'amatorero uyu munsi iyo babonye kuri za kiliziya hari inzibutso z'abatutsi bazize uko bavutse muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 icyo gihe
uyu munsi wa none bakabona inzibutso hari Nyamata kuri paruwasi ya Nyamata hari Ntarama hari n'ahandi za Bisesero Murambi hari n'ahandi hatandukanye tutarondoye izo utarakomeza yego nagira ngo mbwire ko ari ikintu gishimishije muri byo ruriya rwibutso rwa Gisozi yego urwibutso rwa Bisesero yego urwa Nyamata yego n'urwa Murambi yego zemejwe na UN cyangwa UNESCO yuko zizaba umurage ku isi yose icyo rero ikomereza ikibazo cyawe nagira ngo icyo ngicyo wari ukivuze twarabyumvise ejo nagira ngo bivugeho iki icyo navuga ni iki uyu munsi uri usaba amadini n'amatora icyo mbasaba ni ikintu kimwe urumva nibo bakabaye barakijije ba batutsi ariko biciwe mu nsengero aribo bari bafite urujambo rya nyuma muri izo nsengero yego gutandukanya abantu ku giti cyabo no gutandukanya imiryango no gutandukanya system no gutangira insengero cyangwa se amatorero yego ku rwego rw'amatorero ndabagaya rwose yego kuko nta torero ryasohotsemo rwose ngo rivuge riti twebwe turiyemeje turarwana kuri aba bantu kandi kiba kibe natwe kitubeho ariko ku rwego rw'abantu ku giti cyabo harimo abantu bagiye babikora bakarwana ku bandi ariko kuko hari n'abahutu rwose bazize yuko banze kugendera mu kigare bakarwana ku batutsi b'inshuti zabo cyangwa bari hafi y'abaturage ibyo byarabaye ni nacyo gituma utabigenderamo utabivanga kuko abatutsi benshi b'amadini barabizize benshi cyane b'abapasitoro b'abapadiri kandi bishwe na bagenzi babo bikwereka rero ko atari ku rwego rw'urudini ahubwo ari ku rwego rw'abantu b'imitima buriya ngo ubundi abaswahili baravuga ngo kikulacho kiguone mako umuntu yitwa niwe ikikurya kiri mu mutima wawe nuko mubonye ubwa mbere simuzi ariko ubu ntabwo nakwizera wa mwana we hubura kuko nanjye nagiye nabanye n'abantu abantu ndabazi yego ubundi bibiliya ivuga ngo uwizera umwana w'umuntu avumwe ari abapasitori benshi cyane ari n'ab'inshuti zanjye nibyo ujya uvuga abanjye b'amadini nibi nanga ibiganiro hari abo nkunda nkabareba nkumva ndabishimiye nkumva ndabakunze hari uwo duherutse gushyingura ejo bundi pasita Ezra Mpyisi yari umuntu mfata nk'amarume kubera ko umugore we yari umumasenge hari abantu abapasitari Twade Rutayisire turangana mu kigero kimwe turaziranye ndamukunda njya mubona no mu muryango wacu yatabaye cyangwa yaje gufatanya mu birori hari n'abayobozi nkanjye njye n'uwitwa Dr Murigande n'abantu tungana neza turi mu kigero kimwe hari n'uzigeretse kumbwira ngo nsanga Murigande ariko n'abantu twiganye n'abantu ariko ndiyo kandi b'abayobozi ni benshi ntabwo rero njye nawe naciraho iteka mu rwego rw'idini ahubwo cyangwa rw'itorero ariko umuntu ku giti cye ni nacyo wari ubajije njyewe nibaza iyo babonye ibintu nka biriya byabaye njye nabaha ubutumwa kuko ndi mwarimu ababwira ngo mwebwe mukurikije imyemerere yanyu imyumvire yanyu kandi benshi barabikora nkabona kubwiraga mugerageze kubwira aba bantu uko ibintu byagenze cyane cyane abasore mubigishe mubereke ukuntu abantu batannye bakava mu murongo mwiza bakananirwa gukora inshingano zabo kandi arizo biyemeje ariko Imana idushakira kuko ntabwo Imana ishaka gusa abapasitoro ni abantu bose Imana iravuga iti ntanubwo bana banjye mukundane nakubwiye ko nzi kuririmba mukundane twose Yesu aravuga ati bana banjye mukundane ni itegeko mbahaye ibyo rero urumva nanjye nabaye pasitoro atazagira unyibeshyaho kuko ni umwana w'umutambyi ntabwo ni umwana w'inzoka nk'uko abagomera bicanye bavugaga
bagafata umuntu bakamuhindura inzoka ibyo rero ni ibintu ugomba kwigishwa nongera ngaruke nyine kuri ku maritike njya nandika yego nabyo ngibyo byabigisha neza kurushaho n'ibitabo kuko mbakangurira abantu kugira ngo bige gukora ibyiza kuko ari nabyo bageza ubundi iyo usomye muri icyo bita Revelations Revelations ni byahishuwe mu byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 13 haravuga ngo mujye mukora byiza mukore byiza kuko nibyo bizabaherekeza yego ni byiza rero ko dukora byiza kugira ngo bizaduherekeze Uwiteka atumwenyurire ndagira ngo nababariye ndumva twavuze byinshi niba ari icyo wifuza ko nasubiza kimwe aba ari cyo dusorezaho kuko tugende ndasanunaniwe abantu benshi babonye amazi cyane uwarenzaho akandi ka divayi cyangwa se katari ay'amazi ndakubwiza ukuri umenya byaryohera reka rero ntangize ikiganiro cyawe n'abantu bisekere ariko mbona kajya ko kujya gushaka agatsitsimuzo ku mugani w'abarundi gatuma umuhogo wanjye ugenda neza usibye ko ntari bukuvubye nk'uko nawe utamvubye urakoze cyane Professor Marunga Pacifique uyu munsi wa none twakoranye ikiganiro n'uwitwa Apotre Mutabazi ni umusesenguzi ni umwanditsi w'ibitabo avuga yuko aje amaze kubona ibyabaye muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 94 ko byabaye afite imyaka 8 ko bari batuye ku Kacyiru yabonaga abo mu bwoko bw'Abahutu bafata impinja z'Abatutsi hariya ku Kinamba ku kiro cy'Kinamba ngo bakabajugunya hasi urabona ukuntu ari hariya cyane bagafata abantu bakabajugunya hasi n'ibisongo n'ibiki byose aragira ati yewe ku rwanjye ruhande nka Mutabazi ndasaba ko buri Muhutu wese yarakwiye gusanga Umututsi akamubwira iryo jambo akavuga ngo mbabarira aha tukibaza Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda muri gahunda ya Ubunyarwanda ubwoko bwavuyeho haracyariho ubwoko buvuga uko bwitwaga mbere ya Ubunyarwanda cyangwa se abantu baracyari ubwoko bw'Abahutu buracyari ubw'Abatutsi buracyari kugira ngo abantu bamenye ko Mutabazi yavuze ngo buri Muhutu wese yakaba yasaba imbabazi Umututsi akavuga ngo twakoze amakosa twarishe muri Jenoside ubwoko bw'Abahutu bwishe Abatutsi hanyuma muri commentaire twabonye harabavuze bati Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ikwiye kuba yagira inama Mutabazi kubera yuko turi muri gahunda ya Umunyarwanda ati ntabwo turwanyije ko uwakoze amahano wese w'umujenosideri yakurikiranwa izina rye ku giti cye kuko icyaha ni gatozi nk'uko itegeko rya Repubulika y'u Rwanda ribivuga ko nta muntu ukwiye guhanirwa icyaha cya mugenzi we Mutabazi saba imbabazi ku giti cyawe niba wowe n'umuryango wawe mwarishe ariko si Umuhutu wari we wese kuko abana bagatu wiringiye Imana abaseti sendashonga sinzi n'abandi bavuze ukuntu nk'uko ngo ubu nabo basaba imbabazi kandi nabo baraharaniye kugira ngo barwanye Jenoside yakorewe Abatutsi hanyuma Leta mbi ikaragira reka korode ese ubabarire nabyumvise kandi ndabisubiziza rimwe yego ariko ni mvuga ngo nshyizeho akitso yego ubwo ndakomeza nishyira ngo nshyizeho akabago yego ndaba ndangije cyangwa nshoje gusoza niyo no kurangiza ibyo kurangiza muri gahunda tekinike kwaje ntabwo ari byo mu ndimi zose habaho ibyo bita sinonimu ijambo rimwe rishobora kugira rikavuga ibintu bibiri bitandukanye nta gitangaza kimwe kuvuga ngo ikiganiro cyacu kirarangiye ni ikinyarwanda kuvuga ngo Marunga arangije akazi ke ni ikinyarwanda asoje bibaho byombi niba nibyo nkubwira wa mwana mbabarira nkubwira aba university professor
of legal communication. That is tandukanya ibintu bya politike ibintu by'ibyifuzo n'ibindi kuvuga ngo akazi kararangiye biravugwa ni kinyarwanda kandi wagihindura ngo twemeranye njyewe ndarangije diskuru yange irarangiye biravugana ndarangije ni kinyarwanda kimwe nuko kongo ndashoje nibyo rwose akazi kanjye ndagashoje ndakarangije ndagiye ni synonymous bivuga kimwe kandi biravugwa yego gusa wowe nushaka kujye ngo ndashoje cyawarangije nibyo ariko rero ni ikinyarwanda cyahozeho kandi kiriho yego ntawe pinze niba ndamupinze nkubwo ngo ndamaze azaze tubura anyereke yabikuye he muri academy ijambo rimwe ushobora kuvuga ibintu byinshi cyane rwose nta gitangaza kiriho yego gusa koko ushobora kuvuga uti wenda ndashoje bivugitse neza kurusha ndarangije ariko ni ikinyarwanda nta ndanga ubuciye amabere rwose yego ariko birumvikana ko ndagira icyo nakoraga icyo ni kimwe ndagaruka no kuri icyo cy'ubuhutu yewe ariko mbere y'uko nyaguri mutabazi ndagira mbwira abanyarwanda bose kirimo no kwishogora yego ntabwo abanyarwanda benshi bazi neza ibyo bintu icyo bivuze ubundi ubwoko bw'umuntu ubwoko biva ku ijambo ni kimwe n'ijambo inyoko inyokomuntu ubwoko bw'umuntu nyoko ubwoko amoko bigizwe n'ibintu byinshi cyane ni ukuvuga rero nk'ubwoko bw'abatutsi ni ibintu byaje bidakurikije abantu baremye abanyarwanda barabyiremera n'abahutu biradufata babyishyiriyeho byaraje biradufata nk'uko maronga nitwa maronga pacifique abanyarwanda hafi ya bose bazi ko nitwa maronga pacifique ariko mu by'ukuri siko nitwa siko nitwaga njye nitwaga nyamishaba jean daniel pacifique maronga mfite amazina menshi cyane nyamishaba ariko data kuvuga ubazutse nonaha data bakavuga bati hari umuhungu wawe witwa professor maronga pacifique ntabwo yavuga ati nta mwana nigeze mbyara witwa gute ibintu rero amazina ushobora kuyahindura njya kuba ufite amazina arenze icupa yego nibyo nakubwiraga kuvuga ngo iyi ni irya biti undi akayita ishoka undi akayita iryamye undi akabwita intorezo si ibyo ntawe bivuze ko ikintu kiba ari cya kintu n'amazina rero y'amoko ni uko byaje yego ubundi muri kamere ubwoko nk'ubu ndaguha urugero rwose kubagenze ushobora kuvuga uti uyu muntu ni umusukuma yaba ibyo uvuga kuri Magufuri avuga ururimi rwitwa igisukuma gitandukanye n'igihaya gitandukanye n'ikindande gitandukanye n'igicaga ariko amacumu n'ahandi ahita amenya ko usibye n'iryo zina rya urubuhaya n'ubwoko n'ibindi ukabihita byumvaho niba mbwira uti nitwa nshuka amazina rubinda mayugi rubasha muheto ndahita numva ko wowe iwanjye ari hano hirya ingara mu buhanga za gara yesi za ngara cyangwa za kimwe za kabanga ubwo ntibyumva n'ayo mazina ajya gusa n'ay'abanyarwanda numve ko hari ay'ikinyarwanda iwanjye umwite ikihangaza ariko ari hakurya hariya n'uzi ukabwira ngo ngende twa moshi mosha mareyare ndahita amenya ko uri umucaga wo muri za kirimanjaro n'uza nkaba amasaha mujya mubona bavuga akavuga ati ngewe nitwa ntubona gusa n'imyambarire ukabona ngo ngende twa oremedeyi ore sokoyine ore maronke ndamenya ko wowe uri umumasaha kuko washyizemo ore nubwira ngo nitwa toroyitici n'inuma ngo nitwa getici nitwa ndahita amenya ko uri umukarenji nubwira ngo nitwa otiyeno odiyambo ndahita nubwira ni ntango jya duhonga iti muri ntango erokamana hingaga ngo ntango jya duhonga ndahita nubwira iki jya duhonga ndakubwira ndamenya ko wajya ari muri ruwolendi cyangwa se igihugu cy'abajyaho ni uko ngenda mbitandukanye kwibaza rero ko abantu babegerwa n'umwe muntu wahangaha ahantu hangana gutya ukabwira ngo uri umututsi mbwira igitutsi numve uri umuhutu mbwira igihutu numve kora nk'abahutu numve kora nk'abatutsi numve hagarara ndebe numve yego n'umwe ngo ako gahugu mwari mutuye hehe
urambira hehe ugende kuri izongero wari ufite ndahita rero mubwira wese kuri ba Bizimana kugenda Bizimana mukuru wagiye twaga Bizimana roti yego uyobora iyo minisiteri witwa Bizimana Jean Damascene abagabo ari ba Bizimana b'interahamwe ari ba Bizimana bose bambwira ngo abatutsi n'abahe ugende kumaze ntaho ushaka kumenya ntabwo ko rero ugiye kurye jewe ibyo byaje barabizanye abantu kandi byaje ntabwo byaje kera ntabwo byahozeho yego ntabwo byahozeho ubu biragerageza noneho kugabanuka kubera ko aba bana nk'aka kari imbere yanjye ntabwo abizi neza nicyo nanditse muri article yanjye abantu bari hasi y'imyaka 30 ayo mazina bazayahorana ariko ntabwo bazi neza ntabyo ibyo byo gutema ntabyo babonye ni victims kuko ntabyo yo genocide ba ntabwo bo bana bari bahari kugeza mu myaka 2035 ntabwo babizi ugaruke rero kuri mutabazi rero none ku gitiki ibyo byose byumvikane gutyo nizere ko hantu babyumvise yego nawe uzabibwire nabo bapasitoro bose ubabwire uko Professor Baronga bibona niko bimeze ariko nageze aho mu mutwe ndagwa n'urugero mu kurangiza cyangwa gusoza ku mugadi wawe yego nuko mukuru wanjye noti bizima mbere yuko bamwica n'umugore we n'abana be bose bakabica kandi bakitwa nakubwiye ko yari aturanye nabo bitwa ba Eliezer Niyitegeka twafataga nka murumuna nka mukuru wacu n'umwana mu rugo nubwo atari we waje kumucunga ngo mwibuka ryari ku itariki zingahe mwibuka ku itariki zingahe ya mukuru kwibuka itariki yo kwibuka noti oya yagiye uyo nibuka nibuka na mukuru wanjye n'abandi bana bose ko ntabwo bari gukina umunsi umwe si we wenyine mama yaguye muri jenoside y'abagande mu rwanda n'abandi bavandimwe ntabwo rero hari ba marume batumye abavindimwe bose ndagwa n'intuza n'abavandimwe banjye n'ibyo twavugaga nkabira perezida kagame yavugaga ntabwo abantu bari bazi ko ari mushiki we waguye kandi yarazaga hano ntabwo ndeba itari kimwe yego kuko ni amatariki menshi bibabitse mu gihe kimwe ba barume abamasenge babyara abandi ni benshi cyane n'abatutsi bose yewe bose bose barambabaza n'umuhutu waba yaraguyemo aje gutabara nawe arambabaza n'ibyo ngibyo gusa reka nigarukire kuri uwo mutabazi mutabazi niba wavuze ikintu uzi kwishogora koro ijambo kwishogora rize reka nishogore rwose uwo musore ndamukunda buri gihe ku ma televiziyo yego reka nishogore nawe mwishogore n'umwana kuri jye rwose yego ubura numvikana aba muri mu myaka urumva niba yari afite jenoside yabaye afite imyaka 8 urumva yari mutoya yego nari inkotanyi y'amarere yujuje ibyangombwa byose ubwo ni ukuvuga ngo nta mubyara urumva 94 nyine ni noneho icya kabiri yari ifite imyaka 30 na icya kabiri uwo mwana niba yari umuhutu kuko niko abivuga nibyo koko n'abandi bari abahutu ubu ngubu umugani wawe bigomba kuba bigenda bigabanuka byaragabanutse koko nk'uko nari maze kubikubwira kereka izo kriteria cyangwa izo kriteri barambutse bazuzuje icyo gihe bakabibwira ndabyumva ariko kuba rero abantu barababaye abatutsi cyangwa baratswa abatutsi nk'uwo ku mazina nakubwiraga niho nakubwira kaka rwa rugero naguhaga umwana wa roti witwaga Lionel yaragiye yumvise ibintu babivuga aho ngaho aragaruka abwira se nijoro na nyina Hilde arababwira ati ariko papa njyewe babwiye ku ishuri ko ni umututsi n'abana bagenzi bajye babibwiye kandi ko bazaza kutwica ejo none se ko bazaza kutwica papa wowe niba uri umututsi na mama nange nkaba ari umututsi n'aba bana bandi mwaretse nitujya kuryama tugahinduka abahutu nijoro tugahinduka abahutu ejo ntabwo batwica urumva ko ibintu bibaza ikibabaje ni uko baje kuko barabica bica se na nyina yego n'abo bana bose barapfa
ubuhutu rero ubuhutu bwahinduka buranahinduka na kera byabagaho kwihutura yego kabari bari kugubiza never naje kambyumva n'aho cyaho kwihutura rwose kandi gisekuru na kimwe mu mateka y'isi yego kitwa umuhutu wabyaye abahutu cyangwa umututsi wabyaye abatutsi nubwo ibyo bintu byaje bigenda bihindura isura bihindura n'amazina kuko nanjye maronga mwene karera karindiro karubasha muheto wo kwa gitore nagiye mpindura amazina hari igihe nabayeho ndi umututsi hari igihe nabayeho ndi umuzayirwa hari igihe nabayeho ndi umutanzaniya hari igihe nabayeho ndi umunyamerika hahindura n'amazina sasevi uko munyarwanda aho kugira ngo nitwe niyo nagize hitwa maronga wa maronga pacific amazina ukayahinduka ariko nkaguma ni wawe ni ukuvuga rero n'abatutsi n'abahutu ibintu birahinduka birahinduka rwose ibyo ni ibintu bihinduka kuko bidashingiye ku kintu gifatika iyo byari bishingiye ku rurimi rw'igitutsi cyangwa rw'igihutu bishingiye ku karere k'abahutu n'akarere k'abatutsi gafatika kabo bishingiye ku mazina yabo yihariye n'imico yabo yihariye icyo gihe nuko biba hano icyo gihe uriya musore cyangwa uriya mugabo witwa bamwise ngo ni apositire mutabazi yego mutabazi hari n'ababwiye ko atari apositire ariko rero yaba bataba we ntabwo icyo ari cyo kibazo cyanjye njya mukurikira ntabwo koko navuga namugira inama yuko ubwo n'amarangamutima yakoresheje aracyari mutoya ariko kuko hari n'abavuze ngo arashaka gucinya inkoro amarangamutima aya marangamutima nayo gutyo gucinya inkoro ngo kugira ngo azagire icyo yibona mu buyobozi ngo ni ugucinya ngo aragira ngo acinye inkoro nk'uko bamuhora iki nawe yabikoze ngo kugira ngo azagire icyo yibona mu buyobozi ati icyaha ni gatozi ku wagikoze ntabwo abahutu bose babaye ba jenoside uyu muntu niko yanditse atariko inkoramaraso zose amategeko agomba kuzikurikirana uwo mugabo nawe ibyo yavuze ndabyemera yego ariko si byose kuko icyo gucinya inkoro simbizi njye ntayo nigeze nshinya ntariyo nzacinya rwose kabisa neva ntibishoboka ariko niba ari ugusaba imyanya byaba bibabaje kuko si uko bayisaba umenya batanayisaba gutyo barayikorera hari abo nyine byanjye ariko gucinya inkoro njye ntabwo ibyo nabimushinja ko ntabyo nzi icyo ntazi ntabwo kivuga ariko ibyo bindi byo kuvuga ko uwo yasobanuye nabyo mba n'ibyo byaba bamuhora iki n'uriya Edward sinzi niba ari uko bazicinya byaba bibabaje ariko si uko gusa mujye mumbabarira mbabwire uko mbitekereza kandi mvuga ikintu na koreye ubushakashatsi cyangwa nzi kandi nasubiramo gusa icyo namubwira iby'imboro nabyo nzi ko uriya musore njye namugira inama gusa yo kujya agenza make mu mvugo imvugo ni ikintu gishobora ururimi ni ikintu gikomeye ushobora kuvuga ibintu rimwe yego washyizemo amarangamutima ahubwo icyo gihe usaba imbabazi nanjye yewe ahubwo nawe namubwira ngo asabe imbabazi kuko bimwe usibye nyine ibyo by'abahutu bamwe ntabwo njyewe mu mutwe nahamya ko abahutu bose ari abicanyi cyangwa basaba imbabazi cyane cyane ko njyewe marunga hari nabo ntemera ko ari abahutu kuko abahutu ni kiriyeje nabisubiye muri bya bindi ni hari n'utabyiyumvamo kandi baronga ntabwo niyumvamo ko ni umututsi neva apfukuda kuko hari aho niyumvamo ko ni umutanzaniya hari aho niyumvamo ko ni umunyamerika kapusa hari aho niyumvamo ko ni umuzayirwa kuko niyo mfite ndanoze woringa woringa te uza kati ngo wabyanga wabyemera hari uko mbyumva woringa woringa te ariko nk'ubu ngubu hari ubwo numva ni umututsi kubera ko
abantu banyiciye kora mu uyu nguyu niba ari mukuru wanje nibi ngibi nawe byaramufashe ariko nkabaga wangana baroti ati kukize nta utaba uza professor abo ramubwira reka ngura ruse nuko nusoza wenda itakwa dagize cyo kugaza yego nuko for example uwo mugabo ndebe turahura nawe yego turahura nawe turaganira waza bahuza habye ariko indi ari we bigeze njya kubona ari n'igihe ngo yigeze kuvuga nabyo narabyo barabinyandikira batari ko perezida Kagame natamba miliyoni ngo 30 ati icyo gihe ngo bigarashabiza yabo ndaseka ndavuga ariko ahubwo iyo the other way round could have been okay ngati aho kugira aho ibigarasha n'ibitamba nabyo ni ibindi bintu ibigarasha n'ibitamba miliyoni 30 perezida Kagame azaziba ahubwo wabikubwiye yaragize yaravuze ngo hari kigarasha cyendaga kumuha miliyoni 30 izina neza harimo imodoka ngo bamushigire televiziyo nk'iya Yongwe TV yabundi yitwa Yongwe ufungwe ejo bundi hanyuma ngo arangije ngo arabyanga ngo uwo muntu aranamutanga hano ngo bityo ngo perezida wa Repubulika ngo nawe ngo asanga ngo yazimuha ngo bityo ngo arazisaba perezida wa Repubulika ngo umva kijyana karame nibyo kubwira imvugo burugira kagenda imvu nuga ni nziza ariko hari biragoye imvugo z'abantu ziratandukanye nange uwo mbwiye ibyo ariko ari ndahandi nabisomye hari ariko ibyo naba ndasomye nibyo naba ariko asa n'uwagarutse arimo mu murongo uwo murongo wawe se wa mwana we nawe Claude umurongo wawe sinzi bawugarukamo bate reka yamubwire ngiye nka Professor Maronga yego nanagusetsa n'abadukurikiye njyewe Maronga ndakubwira ko ndi mu bantu batangije cyangwa batangiye umuryango w'Inkotanyi kandi nari kadogo ndakoraga mu International Center for Insect Physiology and Ecology yego ndi umuntu wagiye mu Nkotanyi nigisha University of Notre Dame natanze n'ibiganiro muri University of Oslo Norvege Oslo University of Oslo muri 1990 icyo gihe umuntu n'ubu ngubu wayoboye icyamba cya RPF ka chairman ku nzego z'utugari hasi wenda uruzitizo hasi ibyo ni ibintu bizwi umuntu wibote ni kuri iki yego ariko kugeza kuri uyu munota ntabwo ndabwira n'umugabo nakoze muri directeur wa protocol nawe ndu directeur wa protocol nakiriye abantu benshi cyane muri presidence muri ya protocol ya leta y'u Rwanda yego ariko ubu ngubu mvuga mfite imyaka 63 n'itanu ntabwo mbwiraga ntabwo binteye ntabwo bi ndajya niba ari uguca inyuma ku mugani wawe ndetse sinzi n'icyo mvuga neza cyane ngo ngende ngo njye kuvuga ngo nyakubahwa ngo afande perezida ngo ngurire imodoka yego ntayo ufite ntabwo nakuvuga ngo ngurire imodoka ntabwo nagenda ngo nyakubahwa perezida ngo ndagenda kuri moto ngo none nyakubahwa perezida ngurira moto yego ntabwo ndabikora njye nandika ibitabo bikanunga nubwo bivunga bigoranye ariko ntabwo ndavuga ngo nimutagira gutya ngo nyakubahwa perezida ngo nutagira gutya ngo ndagira yego ngo cyangwa kandagara yagiye kumpa amafaranga ngo yagiye kugura ibitabo none ntabiguze ngo nyakubahwa perezida ngo amafaranga ajye muri printing cyangwa se publishing muri printing house ngo nimumbure ibyo ariko ubundi iyo shantaje yo ntabwo ijye nabikora yego bivuze buki bivuze ngo ndi ndirata ni ukurya akadabu ishogora kuko njyewe ntabwo ibyo ngibyo ndabishyigikiye ariko perezida cyangwa undi wese perezida ariko nta n'ubwo njya kugira amafaranga hehe perezida sinzi ko ari we yego ni ngo zitukomeze ni we kiyongoze ibyo ngibyo ntajya mpamagaye ubu umuntu atavuga akagashati bibiliya kahinduka kositimu ntiwamenya aho nyuze ibyo ni ibintu bizwi ku isi yose umuyobozi kiyongozi ni kiyongozi
umuyobozi ni umuyobozi yes kiyobozi rero ugize imana ukamugera ukamugera iruhande ukadusaba icyo ushaka nta gitangaza kirimo na kera tutaranavuka abantu barikoraga bagafata gutya bakagenda akajya ubwami gusaba ubutware akajya ubwami gusaba inka umuntu abana akajya gusaba umugeni ubuze wowe ntiwarumbuye cyane ubuze wowe uje ukambwira uti nyakubahwa uti muzehe Profesa Maroga berekeza tuzajye ikaharage iyo ujya kusabira umugeni ubuze ntibyanzindura cyane ariko rero kugenda nanone ushakisha ngo ucinye inkoro niba ari uguca inkoro rewe Profesa Maroga ikatote gira n'amahirwe uwiteka akorera ibitangaza ukongera bugacya kugira indirimbo n'ejo bugacya icyangombwa yaba uwo musore yaba undi uwo ari we wese yaba pasitoro waba bishopu waba akibishopu uko waba umeze kose waba uri igenero jya ukorera ukora ibyiza ureba imbere nka ya ndirimbo nakubwiraga ahasigaye uririmba ari nacyo ndi busorezeho ntanagirizeho nuguti umugabo yararirimbye ati amahoro ku giti cy'umuntu mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo aha rero amahoro ku giti cy'umuntu mu mibereho ye n'abandi mu migirire yagennye ubwe wowe uyigene utabangamiye rubanda ahasigaye ubundi se mukuru wa gerayo mbaga ngo nta mudozo abanyarwanda se wabandoza ntibandoga nta mudoza ukunda iki nsigaye rero niba umuzungu njye nitwa patoro ku mwanya mwemye w'abana mwibuke nibuka n'abanyarwanda bose badukurikiye uwiteka azaba hoze kuko nta n'uhozwa na rubanda rubanda rugira ya azaba hoze abahuye n'ibibazo n'abagize bakoze amahano bakiriho bazicuze uwiteka azabaha imbaraga zo gusaba imbabazi no kubabarirwa ahe n'imbaraga abahuye n'ibibazo abaha imbabazi zo kubabarira kugira ngo mu gihe cyose mbasengere nanjye nisengera uwiteka azatumwenyurire atugirire neza urakoze cyane amena akabazo ka nyuma ariko dusoza naringize uri inkotanyi kuva muri 80 na kangahe uri inkotanyi inkotanyi zakoze ejo nakoranye ikiganiro hari umudamu wampaye ubuhamya warokoke hano i Nyanza ya Kicukiro hanyuma avuga yuko inkotanyi ari marayika azibona mu marayika wabonekeye abanyarwanda muri 1994 aravuga ati mu by'ukuri ntago tuzi niba Perezida Paul Kagame yaravukiye muri iyi si niba yaramanutse mu ijuru ku Mana ntago tubizi atariko ntabwo dufite icyo twavuga inkotanyi uyu munsi dusoza muri aka kanya ndakubaza utubazo tubiri cya mbere nawe wiciwe abawe muri jenoside yakorewe abatutsi wari warabonye imibiri y'abawe ukabasha kubakingura icya kabiri niki uyu munsi wa none wabwira inkotanyi by'umwihariko intore izurusha intambwe nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame tunabashimira mbabarira mbisubize byombi yagenda ashoje icya mbere uti abanjye bazizi jenoside waba warababonye umurambo wa Loti n'uwari umugore we n'abana be babataye muri mu mwobo i Nyamirambo ahantu bita ku munyamirambo hafi bahita hari uzamuka bahita umurambo kurya nyuma oya uzamuka ujya ugana ugana nko ku winyame ukata uva kuri iriya bare bahita kuri nyakabanda mu nyakabanda nagiyeyo turabanamo turabatabura niba ariko babyita ikinyarwanda cyanjye nakibagitarana ubu ngubu bashyinguye ku gisozi nugenda ku gisozi ku mazina y'abandi aho bari baba barishe bamuta
mu birambo yego undi bo yaguye ku rugamba ni na ariko abo gabo ubwo ndavuga ba direct immediate abo twita immediate brothers and sisters yego yego abandi rero ni babyara banje hari babarume ba pastori Oscar Rwasibo n'umuryango n'abandi yego abo nabo babataye muri Nyabarongo n'abandi ntabwo rero nakubwira neza bose kuko ntabwo hari nabo ntazi yego kuko arabavutse ntari inaha ihangane ko ari bayakwihangana n'ibi kandi nongere gusubiriremo ntabwo jye w'umuvandimwe wanjye ari uwabyawe na mama na data jyewe mu myemerere yanjye abanyarwanda bose babyara banjye ni relatives abantu bo mu batsobe bo mu bene gitori bo mu bega bo mu bashambo bahe abo n'ibindi yego genda nakubwire nabo bigeze kwitwa abahutu n'abatwa n'abaki n'abazungu n'abatanzaniya jyewe nemera ko umuntu umwana w'imana umuntu waremwe n'imana yego ari ndugu ya no muri Tanzania ndugu yangu ndugu ni umuntu umeze kake umvukanye kuko umeze nka barunga we usa na barunga kandi ubuzabona abu unique ndubwanjye ku giti cyane nawe nuko nibaza nakubeshye burya n'impanga ntabwo ziba ari zimwe umuntu wese ni unique ni nacyo gituma bibiliya ahenshi uzahasanga ahantu bavuga ngo buri muntu azivugira ibye ikanongera ikavuga ngo mwiririre mwebwe n'urubyaro rwanyu wego abana bawe n'abagebira iririre wowe n'urubyaro nta n'ubuzajyana n'undi mu ijuru n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe cyangwa abana bawe yego buri muntu wese agomba gukora neza areba imbere kora neza ugifite uburyo ye ukashi ugakora abantu ubakorera kandi jya wibuka ko uko ukorera umwana wawe yego niko wagombye no gukorera uwundi nawe uzakirya abandi bajya kukirya kikishaririza ibyo ngibyo ntabyemera uraseka Jean Claude niko abantu benshi kugira bakirya abandi bajya kukirya kikishaririza aho niho ngira ikibazo yego ndatoza rero icyo cyanya wacyumvaga neza yego icyo wavuga ngo ngo icya kabiri cyari ukuvuga ngo inkotanyi iki inkotanyi icyo nari mvuze cyo gushyingura uyu munsi wa none cyo gushyingura wakivuze hanyuma inkotanyi turashimira inkotanyi urazishimira mu rugero rungana iki kuba zarabashe kuvuga ngo niba ngo ari abamarayika inkotanyi ndagaruka kuri bya bintu inkotanyi ni abantu yego abantu b'intwari bakoze ibishoboka byose ariko rero mu nkotanyi harimo abapfuye n'abagize gusa ni force none ubifate ku rwego rw'inkotanyi genda nakubwiza ukuri yego hari n'abajya kuko nemera hari n'abo mbona nyine bitwa inkotanyi bagira ibyo basanga n'ibisambo ndetse perezida Kagame n'umwe mu kajya kudavuga ati ariko wowe ntabwo uri umukono uri igisambo n'abo bose bavugaga bose wabwirwa ni iki ko ntareba mu mitima y'abantu ni gusa ndagira ngo ibyo mbikubwire gutyo yuko njyewe mu myemerere yanjye kandi nuko kuri umuntu ni umuntu ahubwo abantu bagomba kureba imbere bakisubiraho yego buri wese akajya akora ibishoboka yego ahasigaye ugasenga imana kugira ngo ibahe imbaraga bakore ibyiza bave mu manjwe bajye mu hehe barebe imbere bakore ibyiza murakoze cyane reka turashimire mwebwe mwese rero mwarimu dukurikiranye ku ikaze TV Rwanda uyu ni Professor Pacifique Maronga umusaza w'inararibonye umubyeyi kandi umusaza ukunda igihugu n'abenegihugu kandi mu by'ukuri tuganiriye umwanya utari muto ariko kandi wowe wagize icyo ukuramo nawe urabikoresha komanteri wandika gutukana ntibyemewe ariko kandi turibwira neza yuko muri inyangamugayo muri imfura ariko tubabwire ngo turanezerewe turanyuzwe kora subscribe like na comment hanyuma munatubwire niba mwamukunze umubyeyi mu bwambere ageze ku ikaze TV ariko kandi tubabwire ngo tumaze igihe dusaba audience urumva rero ni umubyeyi kandi abafite byinshi byo gukemura n'ubujyanama bwe bwari bukenewe turagushimiye mubyeyi Imana iguhe umugisha.
inshallah eh dukomeze kwibuka genocide yakorewe abatutsi twibuke twiyubaka kandi dukomera dukomezanya dukomeze ababuza babo kandi tuvuga ngo ntibizongera never again murakoze cyane imana ibahumuke